Okay guys, mwe muretse mbabwire aka kantu ni ingenzi kuri wowe kandi nibanga. Nuvuga ngo ukuntu ibintu bimeze cyangwa se bihagaze, ibintu byatekerejweho kabiri. Abantu mwese ndavuga aba YouTuber mukunda gasobanuye mwese muranzi. Ndakeka kuba ubwo ndavuga ku bantu mureba aya maseri, abantu mureba filime zirangira zo ntago wapi ntago murambona, ariko niba unambonye irya mbere wikuramo iyi video ngo kuko ngudasanze ngari ya filime cyase ari filime naberetse kuri screen nanabandikiye kuri title. Oya, umva aka kantu kuntu ibintu byestaye. Niba kuri YouTube amaze kubakoramo akazi, namaze kubakoramo akazi kuko nige mu YouTube wa uploadinga video nyinshi za seri ahangaha kuri YouTube. Gira ngo mwese aba YouTuber muranzi. Nimvuga aba YouTuber ntimwumve ngo oya nago mvuza aba content creator. Aba YouTuber ni mwese mukoresha YouTube cyase application ya YouTube. Ikintu ugomba kumva ni iki? Kintu ngo iyi filime nsa nk'uwababeshyeho. Yitwa Veil of Shadow. Igeze kuri episode akakanya 19. Ikintu ngomba kukubwira ni kimwe. Iyi video ni ya mbere na uploadinze kuri channel ibabwira ibintu bijyanye na YouTube cyase ibintu bijyanye n'agasobanuye, ariko bikaba bitari bya OG. Sirimwe sikabiri mu nsa filime nkanga kuziba, ariko ntago nigeze mbasobanura impamvu ntazibahereza. Ikintu cya mbere cyatumye ntazibahereza ni iki ngiki. Nuvuga ukuntu ibintu bimeze, nabwo ngo hari filime zidasohoka kuri YouTube. Ibyo murabizi, ariko nge natekereje na groupe yanjye cyase n'abantu babinsabye murabizi. Mwarambwiye ngo nge mbafatira video nindangiza mba uploadingire mbabwira ahantu izi filime cyashya cyase izi filime zidasohoka ahantu zigeze. Ibyo nibyo bintu ngiye kubakorera. Muri kubyumva ko kantu nibyo bintu ngiye kubakorera aka kanya. Filime cyashya yose isohotse nibigeze kuri 5, filime zose zasohotse kwanza. Niba ari Veil of Shadows turiho, niba hasohotse episode 5 ngomba kubikubwira, nkanakubwira ahantu ugomba kuzisanga. Aho nta handi ni kwanjye. Njyewe nkibabwira turi ahanga amafaranga ya nyuma ntagomba kujya hasi, ibyo byo munabimenye. Uzi udafite inoti y'igihumbi kuzamuka nta kintu turi buhuze, kuko nge sindi DJ. Niba aka kanya mfite episode 19 biragutungura kuko DJ ugenda ukasanga afite episode 14 cyangwa 15. Nge niba na uploadinze video ngo aka kanya nyine ziba zisohotse nyine, ibyo bintu ugombe ubimenye ko nujye ubona na uploadinze ahanga video, ibyo bintu ujye umenya ko ari amakuru ya nyayo, sibyo? Narebye ibintu byo guhama mbahereza filime ntababwira update zizi filime mugenda, hariho n'abantu mutabizi ko izi filime zisohoka. Mukanyine muri aho ngaho mutazi ngo zirasohoka. Murahari mutubwiye muri comment abantu muhari. Nuvuga ngo hariho abantu bakurikirana amakuru bakamenya ko hari filime nshyashya hari, ariko bakabura uburyo bwo kuyibona. Ubwo buryo nta bundi, ahanga turazifite, turazitanga turazuploadinga iyo bishoboka ko zijya kuri YouTube. Iyo bidashoboka iyi channel nicyo gihe cyase nicyo gisubizo cyawe. Ugomba kumenya ko ari ugomba kujya usanga filime update nshyashya. Aka kanya hari filime bita Till the End of the Moon, iyo nayo mu kanya video yayo ndanyibahereze. Niba nyibahaye umunsi nejo nzayibaha cyangwa kumugoroba ndababwira higeze ukimeze. Ubu none niba hasohotse episode 2 nzajya mbanza nzire mbabwira ni byagenze gutya, kugira ngo namwe mugire inyota yo kuza kuyireba. Icyo ngusaba ni igiki sasa? We wumva cyangwa se ibyo nababwiye nukuvuga ngo sinago ndatangira, nyine ni video ya mbere nakoze, ntago ndatangira. Icyo mbabwira no kugira ngo ndebe niba ibi bintu muri bubyishimire. Mumbwire muri comment ati komeza ujye uduha update za seri. Murabizi generation to generation yararangiye, ariko hari ikibazo cyatumye nayibahereza ibyo bintu nabitekereje igihe kirekire. Murabizi, mwandike muri comment mumbwira nti dukomereze ujye utubwira, nta handi uzajya ubisanga. Niba wumvishe iyi channel cyase ushaka kumenya details zose cyangwa update zose zasohotse, jya muri search wandikemo The Great Pigsas. Oya ni The Great, ndakeka oya ndaje bibandikira muri screen, ariko ni The Great Nexus. Ibyo byanditse muri screen, ujye usearching uzurebe niba twasohoye video, niba twayisohoye ujye umenya ko filime turiho, cyane niba ari Veil of Shadow cyangwa Till the End of the Moon ujye umenya ko arizo turiho nyine. Nzayibahereza mpaka irangiye dutangire n'izindi, kuko filime zirahari tugiye gukora. Urumva, fata iyo nomero sasa ngo waye muri screen unyandikire niba iyi filime wayishaka cyangwa ari ndushaka tuzibahereze. Reka mbasezere dusube muri video ngiye gukora mu kanya mabwira Till the End of the Moon igeze.